iyo wakoze icyaha uba umeze nk'inyamaswa ibunda, uba wihisha, uba ugenda ufite impungenge. ariko umuntu wakijijwe wumva umutima utamucira urubanza agenda yidegembye. ubu iyo ngenda mu nzira numva ndi mu mwuka wera, numva nta cyaha byatuye, numva ameze neza, ngenda numva ameze nka mine yigenza, kuko nta muntu ushobora kunkoraho, kuko niko biba bimeze. ntabwo uba umeze nka mine yigenza, n'uwagukoraho wamuturikana, kuko uri mu mbaraga z'umwuka wera. mesa kamwe ni ukuri. ubu nge nareruye kabisa, nzamuvugira bankunde cyangwa banyange rwose, ndabibabwiye abandi nareruye. uwumva nawe yareruye ashaka gukorera Imana biri mu mutima kandi akirinda icyaha, aze twigendere. Imana ibaha umugisha. turi kumwe nanjye tuzajyana. Zaburi nshya. abakunzi ba Zaburi nshya, twongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane nawe. iyi ni Zaburi nshya, ishakiro ry'ubutumwa bwiza. mumaze kubimenya yuko ahangaha iyo muhageze muhumvira ubutumwa bwiza bukabakomeza muri uru rugendo. Rero ni umugisha mwinshi twagize kuba Imana yaraduhaye urubuga kugira ngo tuhabonere ibyo kurya bitunga ubugingo. Imana ishimwe cyane. kuri uyu wa mbere rero twagize umugisha mwinshi wo kugendererwa n'umukozi w'Imana. ni umukozi w'Imana ufite ibyo kurya bitunga ubugingo. Imana y'umugisha yuko yemeye uyu muhamagaro mwiza akemera kuvugira Imana. mu by'ukuri ni umubyeyi ufite ubwiza bw'Imana. ngira ngo muraza kumubona, araza kutuganiriza, kandi afite n'ubuhamya bukomeye bw'ahantu Imana yagiye imunyuza. mu by'ukuri Imana yamuhaye ibyangombwa byose bituma akorera Imana. ndumva nafite gushidikanya yuko tugiye kumugiriraho umugisha kuri uyu munsi, kandi nzi neza yuko hari ikintu Uwiteka Imana ishaka kukubwirira muri uyu mubyeyi. navuga ngo ubutumwa bwe, ubuhamya bwe, ijambo ry'Imana riri muri we, ndetse n'ibyo ari buze gutambutsa byose bibereyeho kugira ngo wowe wongere utekereze ku bushake bw'Imana kuri wowe, ndetse n'ikimana ikugambiriyeho. Munyembere tumwakire rero. nk'uko mumaze kubimenyera, njye nitwa Ntaganzwa Plaisir, kuri kamera turi kumwe na Thierry Jabo. navuga ngo Imana imuhe umugisha Thierry, kuko aradufasha cyane, kandi amaboko ye nayo agaragaza yuko umuhamagaro ari uw'Imana amushyize muri. Reka twakire umubyeyi rero, hanyuma turaza kumuha umwanya kugira ngo aze kutugezaho iby'Imana yashyize ku mutima we. Imana imuhe umugisha cyane. nk'uko rero nari maze kubibabwira, uyu ni umubyeyi Imana yatwohereje kuri uyu munsi. turaza kumugiraho umugisha cyane. ahari birashoboka yuko ari ubwa mbere mubonye, ariko ubutunzi Imana yamushyizemo muraza kubwumva, kandi turaza kubugiriraho umugisha. reka tumwakire rero. muraho neza mubyeyi? muraho. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. mumeze neza? nta mahoro, turashima Imana. iyi minsi ko itoroheye abagenzi benshi, mwebwe bimeze gute? twebwe turakomeye, kuko dufite ijambo ryahanuwe, kandi tuzaba tugize neza twese nituryitaho. amen. Imana ishimwe cyane. ni ukuvuga ngo nta na kimwe cyabatera ubwoba? reka nta na kimwe. cya mbere twebwe twamenye Yesu, ikindi tumenya ko muri iyi si turi abashyitsi, tuzataha iwacu mu ijuru. tugomba kubamo twihanganye, dukomeye, nta bwoba dufite. Mwami Yesu yaranesheje. Imana ishimwe cyane. ahangaha turi ni kuri Zaburi nshya rero. ndifuza yuko usuhuza abantu bakurikiye Zaburi nshya. mwese ndabashuje mu izina rya Yesu. Uwiteka abaha umugisha kandi abishimire, kandi mukomerere mu mwami. yego. umubyeyi turi kuganira, amazina ye ninde, mutuye he? amazina yanjye nitwa Nyiramukiza Betty, ntuye Kacyiru, Kanserege. niho nkorera umurimo w'Imana, niho sengera, niho ndindiriye Yesu ndi. hanyuma afite abana, afite n'umugabo. Yesu abaha umugisha. amen. hanyuma izina ry'umugisha ni iri? izina ry'umugisha ubwo ni izina ry'umwana, hari ngira ngo uyu mwana yitwa Axela, afite abana 3. uw'imfura yitwa Axela, undi yitwa Kiva, undi yitwa Alva. bose bafite ubuhamya, buri mwana afite ubuhamya bwihariye, kuko umuntu abaho ku mugambi w'Imana. yego. hanyuma kubana bakurikiza Zaburi nshya, mushatse mwamwita mama Axela?
cyangwa mwarimu Betty. Ndumva rero mbere ko tuvuga mwarimu Betty cyangwa se tubikomorejeho, watubwira noneho ahantu uteranira ukatubwira n'umurimo noneho ukora. Yego, umurimo w'Imana nkora ndi umuvugabutumwa bwiza. Nawutangiye ndi muto kandi numva nkwishimiye, numva nkukora kubw'umuhamagaro, ntabwo ari ugupfa kubikora gusa. Numva Imana yarabimpamagariye, mbyiyumvamo, ndabikunda. Nteranira Kacyiru muri Chapelle Internationale, niho nkorera umurimo w'Imana, ndi mwarimu aho ngaho. Yego, Eglise ni ADPR Kanserege muri Kacyiru. Ubu tubwiye yuko watangiye umurimo w'Imana ukiri muto. Yari ufite imyaka ingahe? Nari muto, nari mfite ntangira kubwiriza, nari mfite nka 15 16, kuko nize P6 narakiriye Yesu. Yego, nsa n'uwabikuriyemo, ariko nabwo n'ubuntu Yesu yangiriye. Hanyuma ntangira ivugabutumwa neza ryimbitse, mfite 18 ho naragendaga ahantu hose namamaza ubutumwa bwiza, siritu nko mu bigo by'amashuri, kubwiriza abanyeshuri bagakizwa bakakira Yesu, kandi benshi barakomeje. Ntago twita ku babivuyemo kuko nabo Yesu arabakunda, ariko abenshi barakomeje. Ni umugisha ukomeye rero, njya mbishimira Imana. Amen. Hanyuma Mama Axella, nta ntambara wahuye nazo muri uru rugendo, cyane ko reka mbivugira abantu badukurikiye, kuko buriya hari nk'umuntu udukurikiye ufata mbega umumama mwiza uvugira Imana. Nta ntambara wahuye nazo ukiri umukobwa, wa mukobwa abasore bose baba bifuza, baba bashaka? Izo ntabwo zibura, ariko ubwo buhamya bwo ndumva narabayemo nkijijwe neza. Zari zihari, ntago babura. Iyo uri umukobwa cyangwa uri umusore birumvikana, abifuza ko mu bana baba bahari, mbese ni ibintu byumvikana. Intambara ziba zihari, hari abo ubona bitakunda, akabona bizavamo, ariko njye nari mfite intego, kandi intego nari mfite nuko numvaga senga ngo nzabane n'umuntu wizera Imana ukijijwe. Ntago nigeze nsaba ngo Imana izampe uwo mpindura, kuko burya biba binagoye guhindura umuntu mukuru. Ni Yesu ubikora wenyine, ni igikorwa cy'Umwuka Wera, niwe uhindura umuntu. Nahuye nazo ko nize secondaire mu Rwanda, kaminuza nyiga hanze y'u Rwanda mu bihugu by'abaturanyi. Byari bigoye rero, byari bigoye rwose, ariko iyo ufite intego, ubundi gukizwa ni ukugira intego, ukavuga uti ndakijijwe mpisemo. Si ibintu se byumvikana? Ni ukuvuga ngo uravuga uti ngiyi inzira ijya mu ijuru, ijya kwa Satani niyi, ndahitamo iyihe. Gukizwa ni amahitamo. Umuntu ashobora guhitamo akavuga ati ndajya aha cyangwa ndajya aha. Njye nayo narahisemo rero gukurikira Yesu, kuko nabonye ari byiza, ni umugisha. N'intambara ziba zirimo Yesu arazirwana, ntabwo ari jye uzirwana. Kandi nawe ubyumva, ntabwo ari wowe uzirwana, ni Yesu uzirwana, kandi aba ari hafi. Ni umubyeyi mwiza, ni inshuti, sinzi uko nabivuga. Yesu sinzi uko namuvuga, ararenze. Yego. Bitumye mbitanibaza, hariho ikintu kimwe bajya bavuga ngo nta mukobwa ujya ukizwa. Baravuga ati nta mukobwa ukizwa, ati rwose umva ashobora kubwiriza uyu munsi agahanura abantu bagakizwa, urusengero rwose rukaba rwakizwa, ariko ejo akaba yarambaraye. Ibyo bintu wowe ubyumva ute? Ibyo bintu ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, kuko agakiza Yesu yatanze ntabwo karobanura. Ntabwo yavuze ngo wowe uzakizwa ushaje, nagakiza tu ukakiriye arakizwa. Byo rero icyo nabasobanurira nuko umusore cyangwa umukobwa bashobora gukizwa rwose, kuko ndumva nihamiriza ko nakijijwe. Ku gihe cyanjye rwose ndi umukobwa, narakijijwe kandi nera imbuto, kandi n'Imana iramfasha. Nta zindi mbaraga zidasanzwe nari mfite, ariko kwemera Yesu byonyine yagiye amfasha, na decision zanjye zo kumugumaho agenda ashoboza. Birashoboka rwose umuntu arakizwa. Ndumva ntarigeze niyandurisha ibyo mwisi. Hari ijambo ry'Imana bajya kunda kugendera bavuga ngo abagore ngo ni inzabyo zoroshye.
bakunda kubivuga bavuga ko abakobwa n'abadamu baba bari wiki cyane ku buryo akantu gato gashobora gutuma ava mu gakiza rwose. Kuvuga ngo ni inzabya zoroshye, iyo ni iyindi sije twaba tugiyemo. Hari mu miremere Imana hari uko yaremye abagabo, hari n'uko yaremye abakobwa cyangwa igitsina gore. Byifashisha kugira ngo bavuge ko abadamu cyangwa abakobwa batajya bakizwa. Reka barabeshya barakizwa kandi cyane. Reka mbahe nk'urugero. Njye niga kaminuza naciye mu ntambara zikomeye. Urumva nigaga mu gihugu cy'amahanga, ni Uganda, kandi nabwo nigaga ibintu byinshi, ariko harimo n'ibyo naje kwiga nyumaho bya Bibiliya, ishuri rya Bibiliya. Hari n'ibindi nigaga bya BBA, byo narabisoje, baze kubisoza njya mu ishuri rya Bibiliya. Ariko nasanze gukizwa ari icyemezo umuntu afata, kuko mu by'ukuri hari abo wabonaga bera imbuto mbi, ariko hari n'abandi wabonaga bakijijwe. Njye rero mu buhamya bwanjye, mu byo naciyemo nk'i Bugande, umuntu akaza ati rwose n'amafaranga nayaguha. Nk'uko wari uvuze ngo ni inzabya zoroshye, bakunda kureba ibintu cyane, rimwe na rimwe, si bose ariko hari ababireba. Ntabwo mvuze ngo kubireba ni bibi, abanyumva ubwo ntibabireba, ayidono bazabirebe, kuko nabyo bizabafasha. Ariko cyambere bazareba Imana, ikintu cyubahisha Imana. Ese ibi bintu nabibanamo na Kristo bigakunda? Niba rero ushobora kujya mu bintu gusa uri kutari muri Kristo, abaye nka Sawuli igihe yishaga mu bintu, ntago ari byo. Njye rero nabibayemo nkijijwe neza, abandambagiza abakijijwe, abadakijijwe. Uvuga ati ibyo by'agakiza ni ukubeshya, ntago bishoboka. Gusa umukobwa yakizwa gute? Gusa umukobwa yakizwa kuko iyo uri umujene uri mu munezero, abantu bagutereta, baguha amafaranga, biba ari ibintu bikaze. Ariko nanone agakiza, iyo wakijijwe warabitse ijambo, nk'uko Dawidi yavuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Urinda ijambo nyine, urinda ijambo, ukagira uko utwara agakiza, ukagira uko witwa, rukera imbuto. Ese rero bakureba koko babona wuzuye umwuka wera? Ese ubutumwa uvuga busa n'uko umeze, uri umukobwa, busa n'imyitwarire yawe? Njye rero nagize umugisha, Imana iranshoboza. Kuva kuri icyo gihe mbwiriza kugeza kuri uyu mwanya, nabonye Yesu adahemuka, yaranshoboje. Umukobwa rero arakizwa. Reka rero iyo mbyo tubene ni topic tuzaganiraho, kuko n'abakunda kuvuga bati nta mukobwa ugira idini, umusilamu yaza akamutwara, inde yaza akamutwara, ati ibyo ntibizabukanga. Urumva ni topic ndende tuzaganiraho, ariko reka muri uyu mwanya tubahe umwanya mutuganiriza ijambo ry'Imana. Nzi neza yuko umwuka wera w'Imana ari muri wowe. Hanyuma icyo umwuka wera bibuze kukubwira gukora cyose uze kugikora nta kibazo. Pfa kuba uri kuvugira Imana, kandi Imana niyo yabishatse kugira ngo abantu bagukurikiye baze kumva Imana iri muri wowe. Yesu ashimwe bene data, nejejwe n'Imana muri aka kanya keza tugiye kuganira kuri uru rubuga rwa Zaburi Nshya rutambutse ivugabutumwa. Imana ibaha umugisha kubw'igitekerezo cyiza mwagize. Amazina rero nayababwiye. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Daniyeli ibice 3. Turasoma umurongo wa 17. Haranditse ngo niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Amen. Turasoma n'irindi jambo riri mu Itangiriro kugira ngo tuganirire rimwe. Itangiriro ibice 38. Turasoma hano umurongo wa 17. Haranditse ngo aramusubiza ati ndakoherereza umwana w'ihene wo mu mukumbi. Aramubaza ati urampa ngwate
kugeza aho uzawoherereza. Nawe aramubaza ati ndaguha ngwate ki? Aramusubiza ati mpa impeta yawe iriho ikimenyetso n'umugozi wayo n'inkoni witwaje. Arabimuha. Hanyuma tudakomeje wenda mwazakomeza mugasoma mukageza kuri 22. Ariko intego y'iri jambo, intego numvise twaganiraho, ni intego ivuga ngo amabwiriza n'amategeko cyangwa amabwiriza yo gutumira. Amabwiriza yo gutumira. Icyambere, utumira umuntu muziranye. Nukuvuga ngo amabwiriza yo gutumira cyangwa amabwiriza y'uru rugendo arakurikizwa. Amabwiriza y'uru rugendo arakurikizwa. Muri ayo mabwiriza harimo amabwiriza yo gutumira. Icyambere, utumira umuntu muziranye. Icya kabiri, iyo umaze gutumira umuntu muziranye uramutegurira. Urugero nk'iyo ufite ibirori utumira abantu, kandi kugira ngo bahe invitation nuko ububazi. Ntabwo watumira umuntu mutaziranye. Yesu niwe wadutumiye, adutumira muri uyu murimo ngo tumukorere. Ariko yadutumiye turimo abantu babi, turimo abapagani iki, ariko aradutumira. Amabwiriza rero yo gutumira cyangwa amabwiriza y'uru rugendo arakurikizwa. Ni ukuvuga ngo wenda ntange nk'urugero nk'abantu wenda babaye mu cyaro, ushobora nko kubona inzoga zigenda cyangwa baje nko gutura umuntu, ukabona abavubyi bagiye bazikurikiye kandi utabatumiye. Ese abo bantu bagereranywa n'iki mu by'uru rugendo cyangwa mu ijambo ry'Imana? Nibo nifashishije munyihanganire. Icyambere, umuntu iyo abonye zije aba afite umutima uhagaze kuko atatumiwe akazikurikira. Iyo agezeyo aca mu gikari, ntabwo yigaragaza kuko batumiwe baba bicaye hafi. Uwabatumiye nyine aba yabatumiye, yabateguriye n'ibyicaro na buffet n'ibindi byinshi. Hanyuma rero iyo umuntu atatumiwe aba afite isoni, cyangwa se aba afite, niba nabyita isoni, agenda akebereza. Iyo batinze rero kumuvumbya, nabita abavumbyi. Iyo batinze kumuha cyangwa kumuvumbya, amagambo aba yamubanye menshi, abavuga ibintu byinshi. Mu by'ukuri urumva ntago yatumiwe nyine. Ariko icyo nshatse kuvuga nuko ni amabwiriza yo gutumira nyine. Nifashishije gutumira muri iyi si kugira ngo tuze kugera no gutumirwa n'Imana mu muhamagaro w'Imana dukora. Noneho rero amabwiriza yo gutumira, utumira umuntu muziranye, utumira umuntu mbese wamuteguriye n'uburyo nyine bwo kumwakira. Imana ibaha umugisha. Yesu rero yaraduhamagaye, aduhamagarira uyu murimo. Ahamagara isi yose, amahanga yose. Aravuga ati mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze musange ndabaruhura. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho. Ariko usanga abantu bamwe nubwo yabatumiye batirigeze bitabira ubutumire. Bamwe banze kwitabira ubutumire, abandi baremera. Abandi nabo bameze nk'abavumbyi kandi bari baratumiwe. Ibaze Imana yaduhamagaye kugira ngo ituruhure, ariko umuntu ugasanga ntabwo arimo yemera kuza. Mu by'ukuri rero nabitari nk'ababandi buriye inkiki. Abavumbyi naburiye inkiki. Mu by'ukuri Yesu yamennye amaraso kugira ngo twese duce mu irembo tugere mu ijuru. Ariko bamwe burira inkiki, abona bagereranya n'abavumbyi. Barahari rero, abavumbyi ni benshi muri uyu murimo, ni benshi. Noneho nge nabibwirira ngo abamenye neza uwabatumiye uwo ari we, bakamenya n'amabwiriza agenga ubwo butumire. Urugero ubwo butumire ni ukujya mu ijuru. Yesu yaduhamagariye gukizwa. Ababimenye rero mureke gutongana n'abavumbyi kuko nta butumire bafite. Bafite uburenganzira nyine, ntabwo barefuse ubutumire Yesu yabatumiye. Hanyuma turifashisha rino jambo riri hano mu Itangiriro 38. Ni inkuru z'umugabo witwa Yuda. Yuda ngo yapfushije umudamu we avuye kumwerera cyangwa gukura ikiriyo. Yuda aragenda ngo agiye gukemuza intama ze, ngo abona umukobwa uri mu nzira. Abona ngo ni umukobwa mwiza. Kumbe uwo mukobwa yari umukazana we. Mbere yuko ajya gukemuza izo ntama, Yuda yari afite abahungu 3. Yari afite Eri, Onani na Shera. Umuhungu umwe amusabira
umukobwa umwe umuhungu umwe amusabira Tamari. Tamari abana n'uwo muhungu witwa Eli, barabana, igihe kiragera Eli arapfa. Bazana na Shera, bazana na Onani. Onani nawe arapfa. Hari hasigaye umuhungu umwe. Yuda abonye ko nawe azapfa, urumva uwo mudamu bari batangiye kumwibazaho, bavuga batari ko se uyu mudamu twazanye abanye n'umugabo arapfuye, n'undi arapfuye, urumva ni ikibazo. Si ikibazo se? Batangira kumudutaho. Noneho umuhererezi baramuhisha rero. Baramuhisha kugira ngo atamujyana. Noneho rero Tamari aza gufata icyemezo. Abigiriwemo n'inshuti ze wenda, arababwira ati, ababwira ukuntu amateka ye yagenze, bamugira inama bati sobukwe araza guca mu nzira y'Inayimu ajya gukemuza intama. Genda uhagarare muri iyo nzira. Ntago ari bukumenye. Ngo Tamari yiyambura umwenda w'ubupfakazi, niko Bibiliya ivuga, yambara uwundi mwenda, aragenda ahagarara mu nzira. Aragenda, no kuvuga ngo yari yiyemeje noneho gutega, niko niyo mvugo nabyita, kuko tujye tubona abantu batega, n'ubu birahari. Ahagarara mu nzira, maze guhagarara mu nzira, Yuda aza gucaho. Anyuze hagenda, baramubonye, abaramwegereye, ati nguhe gisasuro ki ngo turyamane. Ibaze nawe, amaze gupfusha umudamu, ntiharashira n'igihe, nguhe gisasuro ki ngo turyamane. Mu gihe Tamari ataragira icyo amubwira, ni Bibiliya ibivuga, mu gihe ataragira icyo amubwira, ahita avuga ati ndaguha umwana w'ihene. Abamwemereye umwana w'ihene. Tamari ati noneho mu gihe utaramuha umwana w'ihene, bumpaye iyo nkoni. Abarayimuhaye. Tamari ntiyashirwa mu gihe kandi nyirindiriye iyo hene, bumaye n'uwo mukufi wambaye, arabimuha. Mu gihe nyirindiriye iyo hene nanone, bumpaye n'iyo mpeta. Impeta nayo arayimuha. Ubwo se Yuda yarasigaranye iki? Yaratanze ubutware. Ubundi Imana iguhamagaye, iguha ibyangombwa, iguha ubutware, ikaguha imbaraga, ikaguha amasezerano kugira ngo ubashe gukora umurimo neza. Ariko Yuda yagize intege nke. Agize intege nke arabitanga. Ibaze nawe kugira ngo atange inkoni. Inkoni yasobanuraga ubutware Imana yari yaramuhaye ngo afashe ubwoko bw'Imana. Impeta yasobanuraga amasezerano. Umuntu Imana ihamagaye imuha amasezerano kugira ngo amufashe mu rugendo. Amuha n'umukufi. Uriya mukufi muri komanteri ya Bibiliya wasobanuraga ukuri. Umuntu atanze ukuri. Ibaze umuntu ntagira ukuri, ntagira ubutware, ntagira amasezerano, ubwo se koko urumva yarasigaranye iki? Muri iki gihe rero hari abantu bameze gutyo, bamaze gufata ubutware barabutakaza kubera ibintu runaka baciyemo, ibigeragezo, intambara. No gukizwa rega biragoye mu minsi y'imperuka. Umuntu akavuga ataho kugira ngo beho nabi zangera mbifate. Ariko mwene data biba bigoye rega. Birasaba ko ukomeza icy'Imana yaguhaye, kuko amabwiriza n'amategeko birakurikizwa. Yesu abaho umugisha cyane. None mukurikiza amabwiriza mute rero? Niba Imana yaraguhamagaye ikaguha ibyangombwa byose, kuki uri kunanirwa gukurikiza amabwiriza y'abajya mu ijuru? Ese niba batwara amamodoka bagira permis de conduire, abantu batwara indege bagira amategeko biga ngo bayitware, amategeko y'ikirere, amategeko hano mu isi arahari, turayagira tunayagenderaho. None ni gute abantu bajya mu ijuru bashobora kugenda nk'abatagira amabwiriza? Yesu yaduhaye amabwiriza. Aravuga ati nimuze, munyegere, mwihane, mukizwe neza, nanjye nzabana namwe. Ntabwo Imana yigeze idutererana. Aho gusanga iyo umuntu amaze gucika intege atangira kuvuga ngo nta by'abarokore. Deka wenda mbaye nk'agatekerezo. Inkende ngo yagiye mu murima w'ibitoki, ngo noneho ikajya ibona agatoki kanetse kameze neza. Inkende ikajya yisumbukuruza ngo igafate, bikayinanira. Ikongera ikitera hejuru, bikayinanira. Inkende ibonye byanze, kuko inkende zikunda imineke murabizi. Ihita ivuga ngo yewe nta bya ya mineke, n'ubundi ntiyarihiye, reka nigendere. Ese koko nta bya ya mineke? Iby'imineke byari bihari. Niko abantu rero bakizwa byamara kubagora, bibananije kubera kondisiyo barimo, ngo yego nta by'abarokore. Iby'abarokore birahari, kuko umwami Yesu ari ku ngoma.
haleluya. ari ku ngoma, yaranesheje, afite imbaraga, afite ubutware bwo kurengera abamutabaza bose. Birahari rero. Ahubwo niwe waracitse intege, saba Imana imbabazi, uyibwira uti Imana mbabarira, naciye muri kondisiyo igoye ndagwa, ubuzima bwanduhije, ariko mbabarira. Ariko wivuga ngo nta by'abarokore cyangwa nta by'agakiza. Iby'agakiza birahari, kuko barahari bamwiringira Yesu. Muri abo nanjye ndimo, nawe urimo, kandi nawe utaraza, nawe ndumva uri buze mu izina rya Yesu, kuko Yesu aragukunda, arashaka kuza ukajya muri iyi nzira. Hanyuma rero Yuda amaze gutanga ibyo ngibyo, inkoni, impeta n'umukufi, urumva nta kintu yari asigaranye. Ngo aryamana n'uwo mudamu witwa Tamari, yari umukazana we. Hashize iminsi rero barambwira ati umukazana wawe aratwite, kandi atwite inda y'ubusambane. Kandi muri icyo gihe ntibyari byemewe, byari ibintu bibi cyane bitemewe. Yuda ati uwo muntu noneho nibamuhamagare bamutwike, atwikwe. Kandi imagi atwikwe, yirengagiza icyo yakoze, ajya gutegeka ngo nibamuhamagara atwikwe, kandi ari we nyirabayazana w'ikibazo afite, ngo nibamuhamagara atwikwe. Yibwira ko agifite ubutware, kandi ubutware bwaragiye. Icyaha cyamwambuye ubutware, cyaha kimwambura ubushobozi, atangira mbese yaratangiye mbese muri we hari ukundi kuntu yaratangiye kwibaza, kuko ubutware nibwo dukwiriye kugendana. Kwa Yesu dufite ubutware, dufite n'ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko yayatubwiye. Dukwiye rero kugendera mu butware bwa Yesu, kandi tugakurikiza amabwiriza n'amategeko. Imana ishimwe. Iyo turi kuvuga ubutumwa, tujye tunasenga Imana, tujye dusenga, dusaba Imana kugira ngo igumye ishigikire ijambo ry'Imana. Hanyuma Yuda rero yaje gukora icyaha, maze gukora icyaha ashaka ko batwika Tamari, ariko kivuga ngo nibamusore bamutwike. Tamari aravuga ati simpfa ntavuze, ndabizi ko muri buntwike, icyaha naragikoze, ariko simpfa navuze. Bamuha umwanya, ahita akurayo ya mpeta, akurayo ya nkoni, akurayo wa mukufi, aravuga ati ibi mubona mfite ni ibyandi. Abaturage bose cyangwa abantu bose bati ni ibya Yuda. Urumva bari bazi yuko bari bamuzi, mu by'ukuri barakuzi, burya iyo ugenda barakuzi, iyo uvuga barakuzi, abantu barakuzi. Ahubwo jya usaba Imana ngo Mana fasha bamenyeho ibyiza, ariko burya abantu baratuzi. Hanyuma rero Tamari aravuga ati nyiri ibi bintu mubona afite niwe wantwitse inda. Urumva Yuda yarifasha ate? Yuda yahise agira ikibazo kubera ko ari we wari wabikoze. Muri we icyaha gituma ahinduka ukundi, kuko Yuda niwe wari wakoze icyo cyaha, ashaka kugihisha, Imana iramugaragaza. Ijambo ry'Imana rivuga rero ngo ibyo mujya mubikora nk'abihorera, mukibwira yuko mwanye, namwe nzabishyira imbere yanyu uko bikurikirana. Imana itugirire neza. Mu by'ukuri hari umunsi w'urubanza, hari umunsi Imana izahamagara amazina, hari umunsi Imana izareba ibikorwa twakoze hano ku isi, hari umunsi izareba niba ayo mabwiriza tuyakurikiza, kuko Yesu yaradutumiye, adutumirira gukora uno murimo w'Imana, adutumira mu isi, aduha imbaraga. Nta kintu Yesu yigeze atwima. Ariko turabona uyu ni uwacitse intege, ni Yuda wacitse intege, asa n'uhemukiye Yesu. Nawe niba warahemukiye Yesu, ugaruka, arakubabarira. Wishaka kurenzaho icyaha. Twavuze ukuntu yatanze ukuri, yatanze umukufi uvuga ukuri. Iyo umuntu yatakaje ukuri, ni iki yavuga? Ukuri ni Kristo. Niba umuntu yatakaje ukuri, nta rindi jambo aba agifite, kuko Yesu niwe nzira n'ukuri. Mbonera kubabwira ko nubwo inzira zose zafungwa, mpaka yose igafungwa, Yesu niwe nzira. Inzira Yesu we ntafungwa. Umurimo neza, uburimo umupaka, nta mupaka. Imipaka irafunze kubera corona, imipaka irafunze kubera kwirinda nyine, amabwiriza nyine murabizi, gukaraba no kugira gute, ariko Yesu ni inzira. We nawe uzafunga umupaka we,
we afite imbaraga, nimuze twihishe muri we, kandi nitwihisha muri we azaturinda n'ibyo byose, ibyorezo, indwara, ibibazo, ibyaha, ibiza. Mbese abanyarwanda bafite ibibazo bikomeye, arabishwe n'ibiza, ariko ibaze wowe, Imana irakurinze ntiwapfuye, nurimo unagarukira Yesu ngo umubwire ngo Yesu ndanagushimiye ko njyewe ntagiye muri biriya biza. Nagira ngo mbabwire ngo umunsi tuzavira muri iyi si ntabwo tuwuzi, mureke dukizwe neza, twumvire aya mabwiriza y'urugendo, kuko amabwiriza n'amategeko birakurikizwa, kuko ntabwo Yesu yakomeza amategeko yo mu isi ngo ayo mu ijuru ntayakomeze. Namwe murabyumva, Imana ibaha umugisha. Hanyuma rero iherezo rya Tamari uko ryagenze na Yuda muraryumva, ntabwo ryabaye ryiza, ariko nubwo bo bitabaye byiza, wowe ufite amahirwe ubu wumvise rino jambo wahita usaba Imana imbabazi. Muri iki gihe bafite ibigeragezo, barajya gutega mu nzira, bagatega mu mihanda kugira ngo babeho, ariko mu by'ukuri winjiye muri Yesu yakubeshaho neza, utagiye muri izo ngeso mbi kugira ngo babaze Imana, ahubwo garukira Imana. Ndabaha urundi rugero rwa Daniyeli mu bice 3:17. Yaravuze ngo niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza itanura ryaka umuriro, kandi naho itadukiza ntituri bupfukamire ikigirwamana wakoze. Bano basore batatu narabakunze, bafashe icyemezo, baravuga ngo nubwo twageragezwa, nubwo twaca mu maho, nubwo twaca mu bikomeye, Imana twiringiye ibasha kudukiza. Ariko nubwo twageragezwa ikemera ko tutabirenga bakanadutamo, ntago turi buyihakane kuko turayizi. Aka kajambo bavuga ngo niba ari ibyo, niba ari ibyo, ni decision ufata nyuma yo kubona ibintu byinshi biri imbere yawe, nyuma yo kubona ibigeragezo ugiye gucamo, ugahita uvuga ngo niba ari ibyo. Imana yacu twiringira ibasha kudukiza. Iyarinze bariya basore batatu nubwo babataye mu itanura ry'umuriro, ngo umwami yaraje asanga mu itanura harimo abantu 4, ngo aranavuga ngo kandi uwa 4 arasa n'umwana w'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana igidukurikirana no muri wa muriro ikabana natwe. None se kuki uriya mwami yabonye ari 4? Yesu burya bari kumwe nawe. Ibintu uri mucamo bimeze nk'umuriro, Yesu ari kumwe nawe. Ibintu ubona bigukomere byakurenze, ukanavuga uti ngiye no kwigirira nabi, n'abantu bagambirira no kwiyahura, situation yarimo kumvira mugoye. Ariko nagira ngo nkubwire ngo humura, Yesu ari kumwe nawe. Amabwiriza n'amategeko by'abajya mu ijuru birakurikizwa, kandi Yesu yarirahiriye avuga ko azarinda abamwegera. Muhumure rero, mukomere, mufate icyemezo cyo gukomera ku mwami, kuko yaraduhamagaye kandi ntabwo azatureka. Nawe utaramwakira, ndakwifuriza ko wamwakira, ndakwifuriza ko waca bugufi ukabwira Imana ikakubabarira. Ushobora kuba waraciye mu bintu bikomeye ukaba wumva itana kubabarira, niba ngiye ukavuga uti bano barivugira ubu nge sinanashobora kuva muri iyi migozi. Hari umuntu twaganira arambwira ati ibi muba muvuga ati genda ziritse numva ntavamo. Ndamubwira ni Yesu afite imbaraga. Muri Yesaya 45 haravuga ngo nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzacagagura inzugi z'ibyuma. Hari inzugi z'ibyuma Imana izacagagura mu izina rya Yesu. Hari ibintu ari inzira ubona zitafungukaga, ariko kuko wemereye Yesu ukaba umenya aho waguye ukagaruka, Yesu arazifungura. Ariko kuki Yesu mutamugirira icyizere? Mureke tumugirire icyizere bene data. Murareka kumwiringira ukumva hari ibyo yakora n'ibyo atakora. Ariko se none se kuyo bikukomereye noneho umugarukaho, mureke tumwiringire. Yesu afite imbaraga kandi azatabara abamwizera. Ni byinshi navuga, nagiye nabonye gukora kw'Imana, mbona ukuntu Imana itabara. Ku mwana wanjye w'imfura nabyaye, nahuye n'ikigeragezo mutwite, poche dezo imeneka ku mezi 5. Urumva ntabwo umwana ashobora gukura ahantu hatari amazi, biba bigomba ngo haba amazi. Nge rero mpura na Satani ushaka kunyicira umwana w'imfura, ariko kuko nari niringiye Imana, ndayibwira ngo Mana nzi ko ushobora byose. Nkivuga gutya ari n'igihe yemera uwo mwana akagenda, ariko Imana ibiri kumwe nawe kuko ibifite impamvu. Sinshatse kuvuga ko abo byagendekeye gutyo Imana yabaretse, oya irabakunda, ibitayeho. Ibintu byose ni isomo nyine Imana ibiduha.
ariko byambayeho birakomera, abantu batangira kuvuga ngo ubwo se niba ari Imana asenga, kuvuga ko yasenze kuva akiri muto, kuki se inda igiye kuvamo ku mezi 5, bavuga byinshi, abantu bavuga byinshi, ariko senga Imana. Ndabibwira ngo Mana, wibuke amajoro naraye nkukurikira, wibuke ubutayu narayemo, wibuke ko hari ibintu nigomwe ndi muto ntagendeyemo, nanjye ungirire neza. Ndayibwira ni kandi ibyo nunabyirengagiza kubw'imbabazi zawe unyibuke ciye bugufi. Turasenga Imana n'umugabo nyine yari yavuze ati niba mubona byanze niba mubage. Kandi nanjye nabonaga ari byo. Bajya kuncisha muri sale muri ecography ngo barebe, basanga nta mazi arimo, bafata decision yuko bari bumbage mu gitondo. Buri buke bambaga rero, iryo joro naraye sengana n'abakozi b'Imana, turasenga ndi mu bitaro, Imana irigaragaza. Ntumbaze uko yabigenje, bwaracengiye kubagwa, bancisha muri eko ngo barebe, basanga hari amazi yagarutsemo. Ubwo se ayo mazi yavuye he? Yesu agira inzira. Mwebwe mumwiringire gusa, basanga ntibari bumbage, ndaresista bati guma mu bitaro, wenda amezi 7 nagera tukubage. Bigeze amezi 7 n'amazi ari marahagije, amezi 8, mbyarira amezi 9 arengaho ibyumweru 2. Yesu rero arakomeye, mumwiringire. Kandi nubwo waba unca mu bintu bimeze nk'amahwa, komera, ihangane, fata icyemezo, uvuga uti niba ari ibyo Imana niringira ibasha kunkiza. Kandi nubwo itankiza, ndabizi ko itabinaniwe, hari icyo ishaka komenya. Muhumure rero, Imana ibaha umugisha. Nasoza mbwira abantu batarakira Yesu cyangwa bumva byagoye, nkababwira ngo nta n'ikikomeye kirimo. Yesu aravuga ngo kuko umutwaro wanjye utaremereye, kumwakira gusa, kuvuga ngo ndakwemereye, ibindi ni ubyikorera. Yatwikorereye umusaraba, nta kiguzi twari dufite. Yanyikorereye umusaraba, Mana we, nta kiguzi nari mfite. Byose yabimereye ubuntu, Mana we, nanjye reka mushimire. Namwe muze abikorerera umusaraba, uko yawutwikorereye namwe yawubikorerera. Imana ibaha umugisha. Reka umuntu wumva twasengana Imana abwire Yesu ikiri mu mutima we. Waba utakigira ukuri, waba ubeshya, waba usambana, waba wiba, ugeze ahantu hameze nka Hayuda, ukibwira ko ugifite ubutware kandi warabutaye, icyaha cyarabukwambuye, ugashaka gutegeka kandi kwirukana abadayimoni ntibahunge. Bahunga guteze kandi warabimitse. Niba ushaka ko dusengana, kumva wakakira agakiza, ubika amaso yabwire Yesu ngo nciye bugufi, mbabarira. Ibyo nagendeyemo ndabiretse. Imana ibaha umugisha. Uvuge ngo Mwami Yesu, niyemeje kukwakira, ibyo nagendeyemo bimbabarire, mpinduye amasezerano nagiranye na Satani, amasezerano twagiranye nawe nayo kugukorera Mana, ndakugarukiye. Abo nabaguye, utaragwa nawe utarakizwa, utaramenya n'ubwo buntu bw'Imana, ndamwifuriza kuza kuri Yesu. Niho hari amahoro, niho hari byose, kandi imanda y'Imana izavuga, abakijijwe batahe, utazasigara muri iyi si. Rero Imana ibaha umugisha. Reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu, ufite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, urera, urakiranuka, urihagije mu mbaraga no mu bwenge. Mpagaritse imbaraga zose z'umwijima, abari kurwanywa na Satani, abatarakira Umwami Yesu, abifuza kumwakira ariko bakagira ibibagoye byinshi. Mu izina rya Yesu ndabasengeye kugira ngo Mwami bakoreho, imbaraga y'Imana ibakoreho, ubushobozi bw'Imana bubagote, gitinyiro cy'Imana kibagote, maraso ya Yesu Kristo nabagote. Mu izina rya Yesu Kristo reka babe mu bwishingizi bw'Imana, kandi duhagaritse imigambi yose y'umwijima. Mu izina rya Yesu sengeye abari mu bibazo, sengeye abarwayi, sengeye ababuza babo bananiwe kwihangana. Mwami Yesu bihanganishe kandi ubakomeze, kuko ari we mutsima w'ubugingo. Mwami ibyo nasaba ni byinshi, ariko ibikwiriye urabizi. Ngisenga ukize n'abantu kino cyorezo, ibihugu bigowe, abafite ababo barwaye, Mana bakize, kuko uri Imana kandi nta kikunanira. Turabizi ku munsi umwe tuzahagara dushima izina ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen.
dushima Imana cyane yuko umukozi w'Imana tuganije amagambo meza, ni amagambo adukomeza muri uru rugendo, ni amagambo meza atwibutsa yuko twahawe iby'agaciro dukwiriye kurinda ku bw'amaraso, ku bw'umusaraba Kristo yemeye kujyaho kugira ngo twe tubone ubuzima. Hanyuma Maxera, ndagira ngo niba ntihuse wenda mudufashe kudusobanurira, watubwiye yuko uyu muntu amaze kwakira agakiza, iyo umuntu yinjiye mu bwoko bw'Imana, Imana imuha inkoni, yarangiza ikamuha umukufi, hanyuma ikamuhereza n'impeta. Ibyo bintu uko ari bitatu, umukristo wese wakiriye agakiza arabyitwaza. Ndagira ngo buri kimwe cyose ugenda ukidusobanurira, buri wese yumva agaciro Kristo yamuhaye, kandi turushaho no kubiha agaciro ndetse no kubitekerezaho kugira ngo turusheho kubirinda, ndetse n'uwabashije kugira icyo atakaza kimwe muri ibyo ngibyo, niba bijya bibaho, amenye nuko akwiriye kugenza kugira ngo yongere abishyikire, abigendane kugeza igihe Kristo azagarukira cyangwa azashimira yuko ava mu isi. Yego, murakoze. Ibyo bitatu umukristo ashobora kubitakaza, kuko iyo umuntu afite ikintu, ibyo bintu uko ari bitatu aba ari powerful muri Yesu. Iyo umuntu afite amasezerano, iyo afite impeta isobanura amasezerano, akagira iyo nkoni isobanura ubutware, akagira n'uwo mukufi usobanura ukuri, ubwo ni ukuri n'amasezerano n'ubutware. Iyo umuntu rero yabitakaje biba ari ibintu bigoye, umukristo ashobora kubitakaza. Urugero, umuntu ashobora kuba yari umukristo akagwa, kuko yakijijwe yari afite amasezerano ariko yaguye. Amasezerano n'iby'Imana ivuga, so this Bibiliya, ibiri muri iyi Bibiliya byose ni amasezerano. Ni ukuvuga ngo hano harimo usomye muri Bibiliya haravuga nzakurinda, nzakurwanirira, nzagutabara. Hano muri Itangiriro ibice byaho 28:15, dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntizagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Ayo ni amasezerano. Mu by'ukuri amasezerano ni ibintu Imana ikubwira, kandi ijambo rikavuga ngo nkurikirana ibyo nababwiye igihe mbisohoje, nkurikirana ijambo kugeza igihe ndishohoje. Ayo ni amasezerano. Cyangwa rya jambo rivuga ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Muri make Imana yo ikurikirana isezerano yagiranye n'umuntu. Yego, ndumva aricyo navuga ku masezerano. Amasezerano uvuga ngo ni ibintu Imana yakubwiye izakora mu gihe kizaza. Yego. Hanyuma noneho bigafasha cy'umukristo mu rugendo. Bifasha umukristo kugira ibyiringiro, kuko iyo ufite icyo Imana yakubwiye uba wizeye neza ko kizasohora. Buriya n'umukristo aba agomba kwizera icyo Imana yamubwiye, kuko ikintu bidufasha ubuse tudafite amasezerano nta byiringiro by'ejo hazaza. Ariko kuko twahawe amasezerano, umuntu ashobora kuba ari mu buzima bubi, ariko Imana yabwiye iti mwana wanjye uzaba umukire cyangwa umugaga mu rurimi rw'ikiganda, cyangwa umukobwa uzabona umuryango, cyangwa wowe mfubyi nubwo wabuze umuryango uzabona abagukomoka. Ayo ni amasezerano. Iyo Imana yashohoje ibikubatse kandi ukagira gute, ukubakika. N'ijambo rivuga ngo nzabubaka namwe muzaba mugize gute, mwubakitse rwose. Amasezerano rero aradufasha cyane, gukomera muri uru rugendo, kwizera kw'ibyo yavuganye natwe bizasohora. Ikindi bidufasha no kwizera ko ijuru dukorera cyangwa tuvuga tuzaribona, kuko Imana avuze ngo abanjye ndabazi, bafite ikimenyetso n'icy'amaraso namennye ku musaraba, kandi bafite n'ubayobora n'umwuka nabasigiye. Ayo ni amasezerano dufite, bizatugeza mu ijuru kubwo kwizera ayo masezerano. Amasezerano muri make aradukomeza, atuma tugira ibyiringiro, tugasubiramo imbaraga, tukumva dukomeye nyine muri uru rugendo, kuko iby'Imana tubwizagira ite izabisohoza. Birumvikana noneho umuntu wese yumvishije umumaro w'amasezerano n'utari yazara yamenye. Hanyuma ku muntu yatakaje, ni iyihe ngaruka agira rero ku muntu wabashije cyangwa se wibagiwe amasezerano y'Imana, cyangwa se watakaje iyo meta? Ni meta? Yego. Umuntu rero watakaje amasezerano yatakaje ibyiringiro. Icyambere ni nka ka gatekerezo nabahaye, aho ya nkende yavuze ati nta bya yamineke. Niho n'umuntu watakaje amasezerano agenda avuga ngo nta by'abarokore. Ese koko nta by'abarokore?
ubu se nta barokore bariho barahari batarapfukamira bayari. Ndetse n'ubwo mu itorero ryacu abantu bakunda kuvuga byinshi ngo babaye nk'abandi, ngo baraguye, ngo ni idini, ntabwo njye nemeranya nabo. Turahari, hari n'abandi bagikomeje urugendo bavugisha ukuri bataratakaza amasezerano. Rero abantu bayatakaje ni ibintu bibi rwose. Umuntu watakaje amasezerano nta kintu aba afite, ndumva ntacyo afite. murumva yuko abantu mwatakaje amasezerano mukwiriye kongera gusenga Imana, tukongera tugasubira ku rufatiro. Tugeze noneho ku cyitwa inkoni. Uradusobanurira neza, utubwire umumaro wayo, hanyuma tubwire noneho ku muntu watakaje iyo nkoni ikintu kimubaho. Inkoni twifashishije rino jambo, tukifashisha n'ayandi magambo twagiye dusoma. Inkoni ivuga ubutware. Iyo umuntu akijijwe Imana imuha ubutware. Kwa Yesu dufite ubutware, twifashije ya ndirimbo kubayizi. Kwa Yesu dufite ubutware, dufite n'ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko yayatubwiye. Birumvikana ni ya masezerano agarutsemo n'ubutware nyine. Biragenda n'ubundi. None iyo watakaje rero iyo nkoni, ugatakaza ubutware, nta kindi kintu ubwo se uba ufite ikizi. Niba nta butware ufite, uzere n'ukuntu abantu mu isi barwanira icyubahiro. Burya n'ubutware barwanira. Umuntu araba yumva yayobora, kumva yamenyekana. Yego. Hajemo na bwa butware. Abantu bakijijwe nyine bagomba kuba bafite ubutware. Tuzirukana abadayimoni mu izina rya Yesu, ubwo ni ubutware. Tuzasengera abarwayi bakire mu izina rya Yesu. Uzajura kubyisha ntacyo bizagutwara mu izina rye, cyangwa ubirye ntibigire icyo bigutwara. Uzarya n'amarozi ntagire icyo agutwara, kuko muri wowe harimo iki? Ubutware. Ubutware ni ndetse ni Yesu wahaye intebe mu mutima wawe, akaba kwicayemo. Yesu ntapfa, Yesu ntarogeka, Yesu ntago yivumbura. Yesu yakwicayemo, nibwo butware nyine. Ubu iyo umuntu akijijwe akakira Yesu, ahita yicara muri we, akagira ubutware, akabasha kugira autorite ivuye ku Mana. Ubutware rero kubugira ni byiza ku mukristo watakaje ubwo butware. Nabusabe, kuko utakaje ubutware rwose, none se ubwo urumva wajya mu ijuru gute? Nyine uvuze ijambo ngo turi abami n'abatambyi. Se ari umwami utagira ubutware? Hari umutambyi se utabugira? Turebe no kuri abatambyi bacu barabugira. Iyo avuze ati nimuhaguruke, murahaguruka. Yavuga ati mwicare, ni ubutware nubwo Imana iba yaramuhaye. Ariko dukwiye kugira ubwo butware, mbese ni ubutware buturinda gukora icyaha. Yesu iyo tumufite aba ari we utubereye nk'urukingo, akaturinda gukora icyaha, akaturinda gucika intege. Ndumva aricyo navuga ku butware. Of course ntibyakunda, kuko uriya mugabo Yuda yibwiye ko akibufite, kandi icyaha yakoze cy'ubusambanyi cyabumwambuye. Ati nibamuhamagare bamutwike. Ntibyakunze, kuko yatakaje icyaha yakoze cy'ubusambanyi cyamwambuye ubutware, bituma adashobora kuvuga ikintu ngo cyumvikane. Nyine na Tamara avuga ati nanjye simpfa ntavuze. Ubwo butware bari babushayarinza idodo. Icyaha cyamugizeho ubutware kugira ngo wari ukigeraho. Yego, Imana iguha umugisha cyane, n'ubimvugiye neza cyane. Icyaha cyaramunesheje, kimugiraho ubutware, kandi ari we wari kagombye kugira gute? Kukigiraho ubutware. Biba ikibazo rero. Icyaha iyo kije kikwambura ubutware, kikwambura imbaraga. Iyo wakoze icyaha uba umeze nk'inyamaswa ibunda, uba wihisha, uba ugenda ufite impungenge. Ariko umuntu wakijijwe wumva umutima utamucira urubanza, agenda yidegembye. Ubu iyo ngenda mu nzira numva ndi mu mwuka wera, numva nta cyaha byatuye, numva ameze neza, ngenda numva ameze nka mine yigenza, kuko nta muntu ushobora kunkoraho. Kuko niko biba bimeze. Ntabwo uba umeze nka mine yigenze, n'uwagukora wamuturikana, kuko uri mu mbaraga z'umwuka wera. Umwuka wera iyo umufite uba ufite ikintu gikomeye, ari bwo bwa butware, kuko Yesu niwe uduha ubutware. Imana ishimwe. Iyo ufite rero ubwo butware, uba uri umuntu umeze neza imbere y'Imana. No mu isi uba wumva ufite ibyangombwa byuzuye, ariko iyo ntabwo ufite, ni icyaha kiba cyabukwambuye. Yes, n'abantu baragutinya, kuko nyine uba ufite igitinyiro,
ubutware rero turabukeneye. umukristo wabutakaje hari ibyiringiro ko yakongera agasaba Imana imbabazi, akongera akagira bwa butware, akongera akagira igitinyiro. Erega iyo nta butware ufite ibintu byose birakuvogera, ibyaha byose biraza. Reba nawe uzarebe utetse nk'inkono, ugafata nk'inkono y'inyama hariya isafuriya ukayishyira ku ziko ikabira, iyo uyiteruye ukayishyira hasi bigahora, ubushishi burinjira bugatangira kuryaho. ubwo rero nta butware nyine. ubundi niba ukijijwe imera uba umuriro, kuko nta muriro utwika undi. niba ukizwa wibihisha, bigaragaze, wenda ubizire, ariko ubikore neza ku buryo nta kintu cyakiguti, kandi ubikore neza ku buryo nta kintu ubangamira. Yesu yavuze ubutumwa nta muntu yabangamiye. natwe dukwiye kugendera ku byo yakoze. niba yarabwirije abantu bakamwanga, ariko ntawe yanze. nawe rero gendera mu muriro w'umwuka wera, icyaha kigutinye, abisi babone yuko hari itandukaniro. reka kwivanga n'abo mudahuye. none se wowe urakijijwe urashaka gusa n'abanyabyaha, nugera mu rusengero ushake gusa n'abo mu rusengero, urumva ibyo bintu koko bivamo? mesa kamwe ni ukuri. buge nareruye kabisa, nzamuvugira bankunde cyangwa banyange rwose, ndabibabwiye abandi nareruye. uwumva nawe yareruye ashaka gukorera Imana biri mu mutima kandi akirinda icyaha, aze twigendere. Imana ibaha umugisha. turi kumwe nanjye tuzajyana. tugeze noneho kuri ku mukufi. umukufi waje kutubwira yuko ari ukuri, ariko mba ngira ngo n'abantu badukurikiye barushaho gusobanukirwa neza icyo twatakaje, cyangwa se icyo umwe yatakaje muri twebwe udukurikiye, yongera abe maso Imana ikimugarurire. ukuri ko gusobanura iki? ukuri, ijambo ry'Imana riri kuvuga neza ngo ugendane ukuri. ukuri ni Yesu. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data atari jya umujyanye. ukuri rero ni Yesu. iyo wakiriye Yesu uba ufite ukuri. nababwiye ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. ni ukuvuga ngo iyo ufite Yesu uba ufite ukuri. iyo utamufite nta kuri uba ufite. nese ubwo waba ufite ukuye se? uba ufite ikindi kintu kitari cyiza muri wowe. rero Yesu niwe kuri. umukristo udafite Yesu nta kuri afite. umukristo utizera neza nta kuri afite. dukwiriye kugira ukuri muri iyi nzira ijya mu ijuru. Yesu rero niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. nubwo imipaka yafungwe, uri muri Yesu ufite inzira. mugende mubwirize ubutumwa, abazemera bazakizwe. Yesu rero niwe kuri. ndumva nababwira ko Yesu ari we kuri. ugasanga nk'umukristo arabeshya, akabeshya nko kuri telefone ngo ndi Nyabugogo, ndi mu mujyi, kandi atariho ari ibyumba. uko nk'icyo kinyoma kiba ari ikiki? ugasanga umuntu nta kuragira. umuntu aritwa ko ari umurokore, ariko wagenze ukabona nta kuri. nimureke twakire ukuri. ukuri niwe Yesu. twakire Yesu, tumwimike, tumutuze mu mitima yacu, niho tuzaba tumeze neza, niho tuzaba turi mu nzira. ndumva ntagiye mu bucukumbuzi bwimbitse, nagarukiraho Yesu niwe kuri. Amen. birasobanutse cyane, kandi ufite Yesu muri we afite ukuri, afite ayo masezerano, akajyana bwa butware. Imana ishimwe cyane. reka dushimire umubyeyi wacu, tukugireho umugisha. ariko tutarasoza ndumva hari ikintu ufite cyo kutubwira kindi icyongereho. Imana iguha umugisha, kirahari. nari ndimo mvuga ngo Yesu niwe kuri. noneho rero nagira ngo abantu badafite ukuri bagushake. urugero ni ukubyitoza. hari akantu ngiye kubabwira, ariko ndumva gasa naho kagiye, ariko kazaza. turacyari kumwe. muri uru rugendo rujya mu ijuru birasaba ko tugira ukuri, birasaba ko tugira ubutware, bigasaba ko tugira n'amasezerano. umuntu wayatakaje rero nagende yegera umutambyi. aho ariho hose nta muntu utagira umutambyi. ugenda ubwira umutambyi uti genda nisuzumye, sanga natakaje ukuri. cyangwa se urebe n'undi muntu w'Imana ukwegereye, umubwire, umwaturire, agusengere. kuko ijambo rivuga ngo mwaturirane ibyaha n'ibicumuro kugira ngo mugubwe neza. rero Imana ibaha umugisha. nanjye ndabashimiye cyane cyane, kandi niringiye Imana mu izina rya Yesu
kuba ubutumwa umwuka wera bushorere bugira ikintu bukora mu bugingo bwacu, duhinduke, duhindure isi, tubere abantu urugero, kandi muhumure. Yesu yanesheje isi, birashoboka, nta gikomeye gihari. Wowe byemere gusa, wemere kumwakira, ibindi azabyikorera. Imana ibaha umugisha. Amen. Haleluya. Ndumva mfashijwe rero, ariko buriya rero no gufashwa uri umunyamakuru ntabwo ari ibintu. Ubundi nayo ngiye guhanura ariko biranze. Ndashaka ngo utubwire niba nta kibazo abantu bagukurikiye kugira umugisha. Ntekereza yuko hari abantu bumvishe ushobora kugira icyo babafasha muri uru rugendo, kubafasha gusenga, kubagira inama, kuba bugufi, kubaganiriza amagambo meza y'Imana, cyane ko muri iyi minsi n'abantu hari abantu batari kubasha kugenda, ariko bakaba bakwifuza ko wenda wabaganiza, wabafasha. Umuntu aramutse kwifuza yakubona, nta kibazo yambona. ndagira ngo rero uhe nimero umuntu kwifuza, wumva wenda yaba itakugoye, wajya ubasha kumuvugishaho cyangwa se nakakuvugishaho. Yego, abifuza nimero yanjye niba koko bahari, ariko hari wenda barahari, ni 0783 146 27, 0783 146 27. kandi abashaka kwigira umubatizo ngo babatizwe ndahari rwose, baze Kacyiru mbigishe. Yesu abahe umugisha. Kandi ntekereza yuko bifuza no kukugisha inama no mu bindi, ntekereza ko babafasha. Nabafasha rwose nta kibazo, niwo murimo nahamagariwe. Yego, Imana igumisha cyane. Hanyuma se ukamvugira abakobwa, ngenda cyane umusore nanjye nk'umukobwa ushaka kugisha inama mu kubaka, watubwiye yuko wakijijwe ukiri mutoya, ugambirira kutazihandurisha ibyo kurya by'ibwami, Imana iragushyigikira, urinda ushaka. kandi kuba dukurikiye murabona ko ari umubyeyi mwiza, wenda akiri umukobwa yahuye n'intambara nyinshi, kandi Imana iramushoboza. Uwo nawe umukobwa wifuza ko wamugira inama, wamuba bugufi, uwo nawe witeguye kumwakira rwose ni karibu, nzabagira inama, ariko cyane inama ngira nizibereka Kristo, hanyuma kandi n'izindi uko umwami Yesu azadushoboza nzazibagira. Nditeguye, mwese nimuze, mwaba muri mu Rwanda, mwaba muri hanze, muzi gahunda ni ukujya mu ijuru, rwose nzabafasha. Amen, amen. Ikindi kifuzo cyane mu misengirira abantu badukurikiye, Imana nibigushoboza uzatuganiriza no ku buzima bwawe. Nta kibazo, nzabubaganiriza. Imana igumisha cyane. Reka dusoze rero dushima Imana yabanye natwe, kandi no kuri aya magambo nibwira yuko yafashije abantu benshi uhereye kuri njyewe. Imana igumisha cyane rero, tugusaba umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge dushima Imana yabanye natwe. Imana nziza kandi Imana y'urukundo, urera kandi urakiranuka muri byose, ishimwe n'iribi ryawe. Ndagushimiye kuko waduhaye uyu mwanya, amagambo meza twumvisha turuka mu kanwa kawe afashije imitima ya benshi, kandi ntabwo mfite gushidikanya yuko hari ubugingo bwongeye gukira ku bw'aya magambo meza wanyujije muri uyu mubyeyi. Ushimwe kuko uri Imana y'urukundo, ushimwe kuko udukunda urukundo twe tutabasha kuvuga uko rungana. Uko umwe yaravuze ngo urukundo rwawe ruruta cyane ibyaha twe dukora. Hariho abantu bashobora kuba baratakaje inkoni, hari abatakaje umukufi, hari abatakaje impeta, ariko kubw'urukundo rwawe birashoboka cyane ko wayitugarurira, tukongera kugaruka mu mukumbi wawe, tukongera kwambikwa imbaraga. Unyemerere Kristo, ugendere umutima wese wadukurikiye, kugira ngo wongere udusure, wongere utugarurire ubutware twanyazwe na Satani, wongere tugarurire amasezerano twanyazwe na Satani, wongere tugarurire ukuri ariko Kristo Yesu. Nyemerera uyu mugoroba ukora ikintu gishya ku buzima bwawe umwe wese wagukurikiye Yesu. Kandi dusabiye umugisha umuja wawe, yemeye kukuvugira, kandi rwose nk'uko yatubwiye ngo yareruye, ndakwinze kugira ngo n'ubundi nawe werure ku buzima bwe. Ubane nawe umunsi ku munsi, umurwanire intambara nyinshi, umujya imbere kujya inyuma mu izina rya Yesu, umubere inzira, umubere ukuri, umubere ubugingo. Mana, ndakwinginze kugira ngo ku manywa umubere igicu, umujya imbere. Ku mugoroba mwami Imana ishobora byose, umubere
umuriro mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kristo. Ushimwe Yesu, ushimwe. Natwe turakwinjiza kugira ngo utubere inzira kandi utubere ukuri. Nakubwira byinshi mwami Imana ishobora byose, ariko umutima wanjye unejejwe nuko utuganirije kandi amagambo meza aduhesha ubugingo. Izina rye rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ku bwa benshi bumvishije iri jambo. Dusenge umuntu wese wumvishije iri jambo kugira ngo agire impinduka ku buzima bwe. Tubisenze gutyo mu izina rya Yesu, amen.